Ikibazo nari mfite, perezida wacu, ese mubohora igihugu ni iki cyatumye muhitamo izina Inkotanyi? Murakoze, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Right. Inkotanyi byo ni Ikinyarwanda, kandi hahozeho imitwe y'ingabo, ngira ngo bitwaga Inkotanyi kera mu mateka y'u Rwanda. Ngo ni igihe cya Rwabugiri. Abantu rero bafashe izina ry'Ikinyarwanda mu mateka y'Ikinyarwanda. Byari ukugira ngo iryo zina ry'imyaka 100 n'indi yabaye birange igikorwa turimo n'uyu munsi. Nta yindi mpamvu, ariko ntabwo ari izina gusa, bifite na message irimo nyine wari uvuze byo gukotana. Ibyo byose twavugaga, ibyo nababwiraga, ni uguhangana n'ibibazo ku buryo n'iyo bigeze ku rugamba nyine nabyo birakorwa.